Kosha, murave mukajyahe? Turi gutembera, urabona tugiye guhinga. Ko ndi kubona utemberana n'uyu mukobwa, umujyanye he? Bwaba ni za nyongezo z'abandi basigaye akeneye se nk'ani ngo ayo niyo yatwara. Ariko sha, uva hehe uvuga yuko turi inyongezo z'abandi? Kuri iyo mpamvu ubu njye mise nkwereka uko ibintu bihinduye isura, urambona? It was at this moment that he knew. 65 ugomba kuba zimiye. No. Byari ukubita sariyoti, urazizi kubita sariyoti? No! Sariyoti z'abasivili. No. Kubita sariyoti. Ariko njye ndayishobora kangahe? Kubita sariyoti. Nayo nkora, wana mukora icyo mukora ara. Ubu ntabyo ukunda. Ntabyo ukunda. Bikora musaza. Bikore. No. Kosha, Murave mukajyahe? Turi gutembera, urabona tugiye guhinga. Ko ndi kubona utemberana n'uyu mukobwa, umujyanye hehe? Eh? Umujyaniye bya birara musangira urumogi, eh? Mu cyimbo yakabaye yita ku byo mu rugo, eh? Yita ku masahani, akoropa, avoma. Ubwo umukecuru araje atahe asange mwe mwagiye kubwera bwe, hari nyina, hari nyoko, eh? Bimeze bite? Ugiye kumugaburira bya birara musangira urumogi? Ko ndi kubona abasore b'iki gihe musigaye mwarigize inzererezi, none utangiye kugira n'abakobwa b'abandi inzererezi, eh? Ukimbuye umukobwa yakagombye kuba ari kwita ku byo mu rugo, akoropa, yoza ibyombo, eh? None dore ugiye kumugira akanani. Ko biragaragara, iyo sura yawe ndayibonamo ubunanga, eh? Ndabona n'akazi nshaka kuguha utaragashobora. Buriya ntabwo uyibonye gutemberana na mushiki w'umuntu se birakureba, eh? Umutekano urabananiye, muje gukontorora abaturage. Ala. Uhera aho uvuga ko umutekano niyo mpamvu usigaye wiga ugenda uzungurukana n'abakobwa b'abavazi, eh? Mu kwiga uzerera n'abakobwa b'abaturanyi, muri make ushaka kubagira indaya. Ibyo ubivuga ubikuye he? Asi sorry, aribyo nari ngamije n'umutekano wundi tuba tufite. Ubundi se isasu ryavugiye he? Isasu rya usibye umunwa w'umuntu ucikwa n'amagambo, biba byakubaho. Ubundi uyu ni sister wanjye mba nemberana, none yabe badutumye mu isoko kibaye ikibazo, eh? Yego, bashiki banyu mwahinduye abagore banyu. Ukeneye kumujyana n'umugeza umwihakane. Yesu! Eh? Ibyo ubikura he, gutemberana na mushiki wawe umujyana mu kimogi? Birakureba, niwe urunywa, niwe urumuhereza, niwe urucuruza, ukimutarukuraho. Bigaragare ko urunywa. Ese shahanu urufite muri ibi bikoti? Eh? Ko numva nta rurimo, usigaye urujyana mu birato. Aba n'abasoda twungutse namwe. Bwaba ni za nyongezo z'abandi basigaye akeneye se nk'ani ngo ayo niyo yatwara. Ariko sha, uva hehe uvuga yuko turi inyongezo z'abandi? Kuri iyo mpamvu. Ubu njye mise nkwereka uko ibintu bihinduye isura. Urambona osha? Kuramo iryo koti, kuramo iryo koti. What? Kuramo, kuramo vuba sha. Kuramo, kuramo. No. Kuramo. Muhereza iryo ngiryo, akira ndarirya. Ubu akazi karahindutse. Wetin be that? Akazi karahindutse. Abasirikare banjye babuze amateni, mwe mugenda mwagwenyereye mu makoti meza. Is that? Is that it? It bust out. Aka kanya akazi karahindutse, tugiye kugenda. Yesu! Njye ntabyo ndakora, ndi umusivili. Umuseviri ahindutse umusoda muri aka kanya. Turagiye, ugiye gukora igisirikare. Igihugu gute kirakinigwamo muhari muri abasore mukanga gukorera igihugu? Ubu turagiye, urumva? Eh? Gufunga ibifungo kadogo. Nuko tugenda tubona imyambaro, urumva? No. Umusivili njye mu gisirikare aho kuba imbwa nana sister we wihangane. No. Aba si abasivile noneho, ni n'abakomando. Sesha, meze bite ko mbona ugenda nkaho uvuye kunywa ikimogi, ndi kubona ugenda waza ubaye? Ndi kugenda mu karitsiye nshaka akazi. Urabizi, ubu akazi kabaye indyankurye. Urabona gutya inzara yenda kumpitana bose. Hari ako wabonye karakurya? Ni inzara, ntabwo ari akazi. Ufite akazi se ko ndi gutanga mu rugo k'abakozi bo gukoropa, uragashoboka? Ah, Rwanda ku kantu wumva. Nkeneye wo kujya kura iyi myambaro yanjye, nkeneye wo kujya kura aya masapo, wo kujya yoza ibyombo mu rugo. Urabishoboye? Waba unsayidiye bose. Kuko Umuntu ndi kubona urabona uri kugenda nk'umusinzi, winyeganyeza ugenda nk'umusinzi, uzabishobora? Bose nanjye ikibi ni inzara. Bakungaburira neza bose kuko natahembwa njye nkarya ko. Ibiryo ikitabuze iwanjye ni ibiryo, ibiryo birahari. Urumva? Ibiryo birahari. Buri kimwe nagikora. Sawa. Nagukoropa nabikora, no koza abana nabikora bose. Abana banjye bahora bogejwe, madamu abitaho. Urumva, weho ntiwashobora koza umwana n'ukuntu uri kugenda umeze nk'inzanga, uri kuzubara zubara. Natari. Mba nkeneye abantu bakoze ibaba. Nanjye iyo nariye mbaga muntu mu kabisa. Ko ndi kumva aka kaboko kawe katarakoze iboko? Bose kakora iboko gute natarya? Kugira ngo agatima kawe kuzemo ikimogi, kumva uzakomera uri kurya ku masosi iwanjye. Tugende njye Akazi se kugwereka. ndakabonye. Urakabonye, tugende njye kuguha. Ahangaha ntukajye mu bisheke, mu bisheke dore inkwi ziba zihari. Urabona inkwi ziba zihari, ibisheke dore turabifite. Hano nakubwiye ngo ujye umanuka utanyeganyeza utazaza. Turakora, twubaka tuziguhembe. Umaze kwa pande yawe inzu nziza. W'umusazi. He fucked up. He fucked up. Ucitswe. Kubita ingumi 65 ubone ko azimiye. Oh, no. Jesus! Usha uvuye. Umugezi. Urashaka kunywa amazi ngo uyase? Nta mazi nkeneye, ukubwiye ko nkeneye amazi ninde? Ninde ukubwiye ko nkeneye amazi? Baza ngo mvuye ku mugezi, mvuye kuvoma, nta mazi arimo. Aha iwanyu ni? Mu rugo urenze amazu abiri ya gatatu wasanga ariyo yacu. Ujya kuvoma he ko mbona itutu ryakurenze? Ah, ni hafi, mvuye hirya iyo pfo nsanze robine ifunze. Ndabona usa n'udafite akazi, ngendagira ngo nguhereze akazi, hari akazi ndimo gutanga. Akazi sikaruta kuvoma? Yego, akazi karuta kuvoma, uzaza uhembwa na leta. Yego, ni tayari. Nkeneye kukugira ingabo. Ingabo y'ubuhe bwoko? Ni ingabo zimwe z'igihugu, urabona ndi iki? General fe. Jesu! Hey. Njye uri ingabo, nanjye ndi umugabo. What be that? Ntabwo ari umugabo tuvuga wowe, ingabo zimwe za leta zirwanira igihugu. Iyo ubona igihugu gikinirwamo muri abasore mufite ibigango, mudashaka gukorera igihugu. Eh? Ntabyo nzi. Ntabwo ushaka gukorera igihugu, ukeneye ngo ukorere igihugu. Hey. Amaboko yanjye yakorera igihugu se? Yagikorera, dore gafite ibigango karakomeye, urumva? Eh? Inkokora zawe zagenda amaraso, urumva? Hey. None kunkora ingabo wabinkorera ahagana he? Ngiye kubwo kukwereka, noneho duhita tukwereka ibibanza bitangira gukora ikosi, urumva? Hano Umanza wabinyereka. gukora ikosi, wamara gukora ikosi, ukabona ukajya kuba ingabo. Ntabwo ari ugupfa kugenda nka za ngabo za nyamunyamu zipfa kugendagenda. Ushaka ngo tuguforome ujye urwanira igihugu batazagifata. Urumva? Na hano wabinyereka nkabikora. Ngomba kubikwereka ibibanza. Kanze nkwereke icya mbere: bambara isapo neza, fata akadogo, bambara isapo neza, ari ukuyambara nka kananga kayihengeka. Byari ukubita sariyoti, urazizi kubita sariyoti? Le monde part en couille. Sariyoti z'abasivili, kadogo mwereke safari, urabona uko bayikubita? Tuzabikwigisha, ushobora kwiga, urumva? Ugomba kwiga, urumva? Uri tayari? Ni tayari. Uri tayari? Tayari. Okay, twagiye. Kopeti bamusodagiye. Ubwo muri wenyine nahise tumushyira hano hagati. Atorotse ate? Wari umurinzi ute? Umushije, uramuriye, uramumaze cyangwa uramuhekenye? Afande, gusa ko namutozaga inyuma kugira dukurikire abone ibyo dukora, afande. None kutumya dutoroka turamukura he? Uzi ko gupoteza ingabo y'igihugu ari ikintu gikaze? Ha? Gupoteza ingabo y'igihugu ni ikintu gikomeye cyane. Ingabo y'igihugu iba ikomeye, urumva? Tugende ntari imyiyorere, igihe tuzamubona. Reka wereke ikuzo ry'abanyamurenge tugiye kuzatangirira tugiye tuzatangira. Ese afate sawa, usanga gauche, droite, gauche, droite, gauche, droite, gauche, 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 droite, droite, tera imbere, tera inyuma, genda imbere. Gauche, gauche, inyuma, gauche, gauche. Si imyaku gusa, uyu si wa muhafande mperutse gutoroka ndi hamwe na sister. Imbere. Akanjye kashobotse, nasimbutse impangu nyinshi, ubu nirutsimbuka ndaserebura. Petit, ndabona wagarutse mu kazi wari wagahunze, wari wanorotse. Ubu ndakubonye unsanze mu gipangu cyanjye. Ubu ndagukoreye ibyo nshaka, ntabwo urongera kubona aho usimbukira. Ndabona akazi ugiye kugashobora. Eh? Waje mu kazi? Ha? Naje mu kazi. Uje gusaba akazi ko mu rugo, uje gukora ka kandi wananiwe? Sinagashobora, hari aho naciye nje gukora ko mu rugo. Oya, bisaba kukwigisha. Agasigaye ni ka kandi wanze, agasigaye ni ka kandi wanze, niko kagiye gukorwa. Kwanza kutazanye isapu? Genda umusevisi, ngenge gushaka akazi ko kuvoma nako. Naribi nako kazi karahavuye, twamaze gushiraho abandi bakozi. Abasigaye nabo gukorera igihugu, urumva? Nabo gukorera igihugu. Kwanza manza ukubite salut ari. Genda bishobora. Kubita salut, giruca. Ngenda bishobora ngenda. Kubita salut wowe. Kweli kabisa, iyo ni salut yahe? Niyo mu kihe gihugu? Umusavira kubita salut. Musavira kubita salut, ko ndi kubona umeze ute? Ariko uzabyiga, nta kibazo. Ongera ukubita turebe. Ntabwo ntashobora. Kubera turebe. Ntabwo ntashobora. Turabishobora, turabikwigisha. Umusoda agomba kubanza kwiga, urumva? Umusoda agomba kwiga kwanza akamenya icyo azakora. Ntabwo wajya mu kintu batakwigishije. Ugomba kukiga ukakimenya kugira utazahohotera abasivile b'abandi, urumva? Urabyumva neza? Urumva sha? Sawa kadogo, mwigishe sawa. Hatari. No. Ubwo sha, ubwo nawerekeye he? Afande, urabona ikananga banzaniye ahangaha. Njye ntabyo nshobora, njye ndi umusevisi ariko. Hari nyereka agatuza ndebe nimba gakomeye. Ugiye kugakubitaho? Ndagakubitaho, nyereka agatuza ndebe nimba gakomeye. Kuri kanangara kudakomeye, ariko ushobora kuzakomerera mu kozi. Kubita salut. Ariko njye ndayishobora kangahe? Kubita salut. Nayo nkora, wana mukora icyo mukora ala. Ubu ntabyo ukunda? Ntabyo ukunda? Bikora musaza. Bikore. No.